Hi guys, nizeye ko mumeze neza ndabasuhuje. Nongeye no kubaha ikaze kandi ku rubuga rwacu rwa Himba Classes. Uyu munsi dufite agashya. Abantu muba muhari iyo turi gukora ibikarito, nizere ko uyu munsi muhari tugiye kongera gukora undi mutako utangaje w'ibikarito. Abantu bashyashya kuri uru rubuga, please mwibuke mukore subscribe. Hanyuma ndashimira cyane abantu bajya bakora share, abantu bajya bashyiraho comments, abakora likes. Mwese ndabashimiye, turabakunda. Ahasigaye mukurikire tugende tujye gukora umutako wacu w'ibikarito. Twagiye. Nk'uko mubireba rero, dufite ibikarito hano. Ibikarito bisa nkaho bikomeye, ntabwo bihinika. Hanyuma dufite vernis, nayo iraza mu marangi ndi busige. Dufite scotch, nayo ndaza kubereka ikiza kumara. Hanyuma tukagira na spray paint. So, mukurikire rero mbere umutako wacu tugiye kuwukora.